ubu tugiye kujya ku gice cya noneho kivuga ngo ni nyuma yo kuba ufite pasiporo, nyuma yo kuba uzi icyo gukora, ni iki noneho gikurikira kugira ngo ubone viza yawe y'Amerika mu buryo udashobora kuyimwa. Ni izihe nzira wakoresha kugira ngo udahita wishyira muri risike zo kwimwa viza? Nicyo gice tugiye kujyamo. Iki ni igice mu by'ukuri cy'ingenzi wagombye mu by'ukuri ko ufite nk'agapapuro cyangwa se agakayi ukagenda wandikamo utuntu tw'ingenzi. Icyo ngusaba rero ni kimwe, wowe fata, urabona kuri channel ya YouTube hari ahantu h'umutuku, hari akantu kanditseho ngo subscribe, wowe hakande gusa ukore subscribe, ubundi umva utu video twose n'igitekerezo ushaka uvuga uti ndashaka kugira ngo utaha uzatubwire kuri iki kintu, ibi twabibona gute, ibyo nzabigukorera rwose. Wowe icyo ukora, kora hari ahanditse subscribe, hakande gusa, ubundi wowe waba ukoresha igifaransa ni abanditse s'abonner, yaba ukoresha icyongereza ni subscribe, cyangwa se Kinyarwanda nyine sinzi niba mu Kinyarwanda hari iraca no YouTube twari twagira translation n'Ikinyarwanda, ariko icyo ngusaba ni ugukanda subscribe, ubundi gusa ukajya wibonera utu video. Igitekerezo mpaye aba nkagenda nkagishakisha, nkagikoraho ubushakashatsi, ubundi nkaza nkagusangiza ibyo nabonye. Icyo ngusaba rero ni ugukora subscribe, ubundi ibindi byose birikora. Reka noneho turebe umaze kubona ufite pasiporo yawe, umaze kubona recommendation letter ivuye muri kaminuza ushaka kujya kwigamo, ufite DS form yawe. Noneho icyo tugiye gukora ni icyo bita DS 100. ni ukuvuga ngo etape ikurikiraho ni iyihe? Noneho etape ikurikiraho kugira ngo utangire kubona viza, ujye muri process yo kubona viza yawe, cyangwa se ugane mu nzira zo kubona viza yawe, ni uko ugomba kuzuza icyo bita DS 160. Iyi DS 160 ni ujya kuri website ya US Embassy mu gihugu ubamo, bitewe n'igihugu ubamo. None iyo DS 160 niyo wayandika muri Google bahita bayikuzana ako kanya. DS 160 bavuga ngo bisobanuye iki? DS 160 ni nk'inuza, ni nk'urupapuro bakuzanira. None rwa rupapuro ukagenda wuzuzamo imyirondoro yawe yose, amazina yawe, igihe wavukiye, amazina ya mama wawe, amazina ya papa wawe, pasiporo nimero yayo, nimero y'irangamuntu yawe, ibyo bintu byose ni ukuvuga ngo nicyo bita ni nk'ururekane rwawe rukuranga wowe ubwawe. Uri muntu ki, uri mwene nde, uri iki, ibiki. Noneho iyo urangije kuyuzuza bahita bakuzana, noneho hari aho bakuzana ifoto, ho gushyira ifoto, kuko ni ukuvuga ngo ni etape zigera muri zingahe, niba nibuka neza ni etape zigera mu 10 ugomba kuzuza. Noneho bakakuzanira aho gushyira ifoto. Iriya foto noneho bafite icyo bita special photo, ni ukuvuga ngo ni ifoto, ntabwo wafata ngo ifoto yose ngo irajyamo. Bafite ifoto ibiri A4. Iyo ugiye kwifotoza nk'umuntu uri i Kigali hariya kwa Rubangura barazifotoza, ifoto imwe usanga ari nka 500, ukishyura 1000 bakaguha amafoto 2. Ariko hari n'ahandi ugiye wose studio, ahantu hose bafotora bafite kamera nziza, urabwira uti ndashaka foto ya passport ya US Embassy, ya visa ya Amerika, bahita bagufotora ako kanya. Ubundi iyo foto muri imbere yo gutangira kuzuza ayo mafoto, iyo foto ni imwe uba waramaze kugira gute, ubu yifite nyine mbere yo gutangira gukora ya ntuza ya DS 160 utangira kuzuza rwa rupapuro. Noneho iyo umaze kuzuza rwa rupapuro ugera ahandi bagushyiraho ifoto, warangiza ugashyiraho ifoto, ubundi bikaba birarangiye. Ubwo ni ukuvuga ngo ya DS wamaze kuzuza ifoto byarangiye, bahita bakuzana, noneho bahita bayikuprintingira, ugahita uyibona iri no muri PDF uko wabyujije byose, bagahita bikwereka n'ifoto yawe n'umuntu uwo ari we. Iyo udafite iyo foto rero ushobora kuvuga uti ese ko iyo foto ntayifite byagenda bite? Iyo udafite iyo foto urakomeza application, ariko none rwa rupapuro rwawe wujuje ihandi haza ifoto, uwo haza nta foto iriho. Iyo haje nta foto iriho ya mafoto ugomba kuyitwaza igihe ugiye kubonana n'umukozi wa ambasade muri ambasade urimo nyine. Ukuvuga ngo niba baguha appointment cyangwa se rendezvous kubonana n'umukozi wa ambasade, ugiye kugenda witwaje ya mafoto 2, ariko ubusanzwe witwaza amafoto 2 agakoresha imwe yonyine.
kuko ubundi ifoto imwe aba iri soft, ni ukuvuga ngo iyo bamaze kugufotora ubasaba ko amafoto amwe bayaguha kuri flash kandi bakaguha ari hard copy. Ya indi iri kuri flash yawe cyangwa se kubashyira kuri email niyo wuzurisha online, ariko iyo ugiye kuri ambasade, ugiye guhura n'umukozi wa ambasade, ujyana ya foto iri hard, hari uko bayitera ku bipapuro bayira ubundi bakabisikana bikaba birarangiye. Iyo bigeze aho ngaho rero umaze kuzuza ya DS 160 wakwibaza ngo hakurikiraho iki. Ni ukuvuga ngo ikindi igihita gikurikiraho DS yawe, ni ukuvuga ngo imyirondoro yawe yibanze ambasade ya Amerika irayifite. Igikurikiraho nta kindi rero ni uko uwo uhita utangira gukora icyo bita online application. Online application ni ukuvuga ngo ya DS form ya 160 urayifite, ubundi utangira kujya gusaba iyo uri applyinga noneho hahita haza icyo bita payment. Payment wakwibaza uti noneho yes, ni ukuvuga ngo iyo umaze kubona ya DS 160 yawe, imyirondoro yose ufite na PDF, kuko bahita bayikubwira bati bahita bakoza ya PDF muri email yawe. Bimwe umaze kuzuza ako kanya bahita banabyohereza muri email yawe, ugahita ubona ibyo wujuje, ubundi ugahita ukurikira etape noneho yo gutangira guhita wuzuza etape ikurikiye, no kuvuga ngo noneho payment. Imbere y'uko website kujyana kuri rendezvous, ubanza waca kuri indi link ya payment. Ese wakwibaza uti payment bimeze bite, wishyura amafaranga angana iki, bimeze bite? Icyo ngusaba nanone, komeza ukore subscribe kuri channel yanjye, wowe ukande kuri ako kantu k'umutuku gusa, ubundi umva amakuru yose ushaka urayabona. Reka ngaruke mu kanya no dukomeze na ese payment bimeze bite, wishyura ngahe, uyishyura hehe, bimeze bite? Ni mu kanya.